Ndumva nkeneye umugore no kuri kw'Imana. Nuko ndumva nshaka umugore byanjye bikunda rwose, ntabwo ngomba kwiraza. Kandi duturanye n'udukabari tugeze muri dutandatu, kandi ngomba gukuramo nk'umugore ugomba kurara amfumbase neza, ngashyuha nanjye, ngashyuha nanjye, nkamutera icyo bita muri za mvugo z'ikijya ngo ijya ijya, niba ari ibya, niba ari ibya, ntabwo mbizi. Ariko uyu munsi ngomba kumurarana byanjye bikunda kabisa. Gahunda niyongeye, kandi ni namo tugeze mu kagoroba ka saa 12 n'igice, hafi saa 1. Ndaje njye kumuzana ku kibi n'ikiza, ngo uyu munsi matora yanjye igomba kurara turi abantu babiri n'ikiringiti cyanjye cyitwa cya rufuto. Iyo niyo gahunda kabisa. Kunywa gake. Cyane kunywa akantu. Bayita Musanze turubu bombo turubu tindi. Niyo. Musanze turubu ubwongo. Ubwonko, ubwonko nibwo. Siko manu ufite ibintu by'ibiradiyo n'iki? Yego mani, ngiye gutwika mani, ngiye gutwika. Wambonye ukuntu mba nifunze se? Wambonye se? Wambonye cyangwa? Reba icyangwa mpamagaye. Mani. Twicara, twicara, twicara. Nawe uhagaze ku cyangwe. Twicara mubwira agakureba. Nibwo rero kuri imiga ya subize. Ndabizi. Subize. Ndabizi. Mani, noneho narayizanye umugore. Hehe, wa mugore rero utikora wanjye. Zime neza rero. Sheke mani, hari unuga. Zino ni umugore nazanye. Ni icyuki. Bireza cya cyuki wawe nticyagira uzabumva ngo ni Shabibu, ngo ni iki n'iki n'iki. Cyangwa uzuririmba ngo nakupenda sinyota. Sinyota. Yego. Urayizi, urayizi. Uwo mugore aramureba, ariko nabonye kameze nk'akagore gashaje ukuntu. Ameze nka Stina. Fina wa? Fina. Fina? Fina ntabwo muzi. Fina, umukobwa wita Fina, ukuntu ari mwiza nawe uramugebewe. Ntabwo muzi kabisa, ariko reka nkwibwire, nta mugore uruta uwo nguwo nazanye kabisa. Rahera ni icyuki. Kireza. Amana, kuri gutwika se. Umva se, tuvuga bake, gafite umubiri ukanyerera nk'umuntu w'umugabo. Niba ari umugabo, niba ari umugore, ntabwo mbizi kabisa. Uzi ko nagiye kureba nkareba no mu gituza, agasanga gifite imyemwe nk'iz'abagore, nk'iz'abagore. Uzi ubwanwa afite, aramushatse. Umva, nayo makuru agiraga nk'urubwire. Okay, urakoze Ariko cyane. noneho, ubwo turaza gusubira nyine. Oya, ntari. Uze kunsura mu rugo. Oya, ntari ibi. Hari iribisi. Nta kibazo tu. Nkubwire itsinda ryanjye rya mbere. Ayé mi tèmi bá mi. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Si ubundi chéri, uririrwa inzereza mu dukaritsiye, ubundi chéri ushaka kunjyana he? Ariko se ubundi wowe karitsiye cyangwa umwana uko nkugeza mu rugo? You will move out of this house. Ubu utangiye kwipasa muremure, ubu ngubu ninkugeza mu nzu yanjye uravuga amagambo angana utera. Reba aho twanywereye, urebe aho tugeze. None se ubu ngubu urakunze unjyane he? None si ibyo birakureba? Chéri, ndakwanze. Uranyanze? Noneho reka njya kwizanira undi. Ese ubundi urampa angahe, ko ndi kubona uri kunjyana mu bukaritsiye bwa fake? Urashaka angahe? Ntabwo twebwe dutereteranira ahantu nk'ahariya. Genda, ashaka gufata agapasi nkabana ndakanyuza. Reka mubwire chéri, nubwo ndagukunda, ariko ntabwo njyewe ubu bukaritsiye ukomeza unyuza nabujyamo. Reka nisubire mu Oya, rugo. tujyana, nta kibazo, twite ati nta kibazo. Ubundi se urampa angahe? Ndaguha 3000. 3000? None? Ntabwo 3000 wabitora. Niba udafite 15, bwira nisubire mu rugo. Ndaguha 10,000, ntacyo. 10,000? 10,000 ni 10,000 byo nda nyine urakoze. Ariko rero nisubiyeho, 10,000 nari kuguha, ndaguha amafaranga 250. Niba utayashaka, uzunguze ubunnyo bwawe ugenda. Jésù! Ariko ibintu uvuga wasinze. Ubwo se urumva ibihumbi ngo unyemereye 10,000, none ngo urama 25? Ndaguha 25, niba utayemeye uzunguze amano yawe ugenda, niko nkubwiye. Ngo mitike nisubireho nigende. Witikeza n'igihe wakuzanye, n'igihe wakuzanye. None se Niba ntabwo utayemeye. wanyohereje itike ngo nze kugusura? Ayo naguhaye ni ayo ngayo. Niba utayashaka genda, cyangwa niba uyemeye reka nkongereho senyisa twinjire mu nzu. Numva mfite n'icyaka. Ubwo barindwi, ubwo 75. Ok, tujyane bene turabivugira mu nzu. Tugende, ubanze ngo urebye. Wahabonye, ariko urugi rwanyu ni nk'aho mukingirimo. None se ugira uruhu wowe kuri indaya yigendera? Urugi wagira ni urw'ibati. Uretse maze nk'ibyo urupangu rwagenda. Reba, urugi wagira ni urw'ibati. Rero ngewe rero mu nzu iwanjye ahangaha dore nta mugore ngira nyine, mba nasize nandagaje ibintu, nawe urabikora. Karibu shimwe. Reka njye kuyakorera, ariko ni mu kazi. Mbega inzu we! Ariko burya ndi n'agakobwa gaciye. First class ticket taking you to Nigeria. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Nawe ngo ari 25, igihe 25 sinyamazi. Perikite, perikite ni buriya njyewe nakora Oh ikintu my bita days, irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Ariko ubundi chérie, bimeze gute se? Ah, sweetie, ati mutima. How is she? Ase ko n'ubu ufite ibibaga nk'iby'umugabo? Jesus is Lord. Ariko nuko ndi umukobwa mwiza. Chérie, haguruka turebe. Ariko urabona ukuntu mberwa? Haguruka turebe, chérie. Urabona ukuntu Ushaka mberwa? kureba? Dore kiribite cyiza, kiribite. Waretse ako gatinya uyikoramo. Uretse waretse nkareba kuri Ako gatinya ariko ubigakora. Mbese wakwiturira? Ubigakora. Reka turebe, chérie, reka. Yewe we, ikintu ni iki? Uyu munsi yose nyariye, uyu munsi si ubu ndayarya. 25 buriya ndebuze, yongeyeho 500. Irahira. Ubwo wakintu cyanjye nakubwiye ngo nasanye umugore, yewe data, nasanze afite ubwanwa buruta buno bwanjye. Ahubwo nagize ngo ni shitani nazanye mu nzu iwanjye. Njya kukwereka se? Njya kukwereka, ariko ndabona banasinze. Nasinze. Ngwino njya Njyewe. kukwereka, ariko Njye nasinze. ntusindire mu nzu Oya. yanjye. Nanjye nasinze. Nawe njyewe. undebera ishyano nagwishije. Ndebe kande. Ndebera ishyano Kande. nagwishije. Ndebera rwose. Baba we. Ndebera, ndebera, do uyu ni umugore nazanye, ni umugabo mugenzi wanjye. Uje kunanga se? Uje kunanga Wazanye muri sita? wazanye umugabo we. Icara neza umurebe. Uje kunanga Kamurebe. se? Icara neza umurebe. Kamurebe. Bibo, reka nkubwize ukuri. Nawe umbwiye, njye nashira amafaranga yanjye, izi ko ngiye kwizimya, urumva? None se dore utuguru ni utw'abagabo twarumye, dore Aye, utuguru. mite, mite. Reba ibyanwa afite. Yego. Ubu se n'uyu mugore ni umugabo? Bami. None imwebwe afite zo ye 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 ye, do do. Kumiro. Mbega kumiro. Erega ni Ye baba we. Dore umukobwa sinzi. Kugira ngo nice umuntu neza neza, nakubise wo mushangayi, ndamukubita agwa hasi. None umera ubwanwa. None umera ubwanwa wowe. Bibo, Even at this moment. jewe rero ukuntu ngiye kubikora nk'umuntu w'umwasi, ngiye guhita musoma. Ko nari umukobwa. Ni vuba vuba. Nta mugabo. Ndavuze Njyewe ngo nshobora kumutera kuri imwe y'abagabo yitwa iterikite, akamukubita iterikite akaba Nta mugabo umera ubwanwa. Nta mugore umera ubwanwa. Bibo, ubonye ishyano rimbayeho? Naribonye. Nawe ndavuze ngo genda. Nanjye ndagiye. Umupira mu nzu. Nasinze njyewe, ariko njye Niba nasinze. warasinze wamaze asigaye, njye ndashaka guhangana n'uburaya ubuntu bw'igisi, indaya, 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 bushaka amafaranga yo gukura abagabo b'abandi, bakaza biteye ibyanwa, bashaka ngo gukura amafaranga y'abagabo, bigize ngo ni abakobwa kandi ari abagabo. Nta soni mugira mwambwakazi mwe? Nzongera kubona umuntu w'umugabo ajya gushyiraho ubwanwa ngo arashaka kuza gukura abagabo bagenzi babo, njyewe nzabacira igiti. Kandi uwo mwanzuro mfashe ni ukuri kw'Imana, n'Imana izabifashemo.